ijana ku ijana ikuntu ujyamba abandi rero nanayashigikira ibandi riragiye ryikoreye gahunda yaryo nicyo navuze gahunda yayo nziza afite gahunda n'umuntu agira umugore wenda nanamufasha mwese arabasapotinga nta kibazo nakimubona ryabandi ryawe ukuntu rero biba rishoboye ibandi ryarangiza rikaguha amafaranga rikishyura abana minervare rikavuga neza rikakubwira neza rikagupostinga bya bindi byose nibyo nababwiye ni ya protection y'urugo rwawe akagushyira stati turabikunda akakwandikaho amagambo meza akakubwira neza yarangiza ndashaka umwenda mwiza akawukugurira yarangiza akafite n'undi abikorera ariko ari mu bubandi bwiwe hari muri telefone sinbyitayo nta n'amakuru mfite nta n'iki uwo muntu araguproteja twebwe hari umuntu nzi none se iryo ndamuzi njyewe biterwa n'akazi k'umuntu kandi twaba evangelist n'abapasiteri tugira akazi kwa kurusengero mu rusengero abakristo benshi ni abagore kandi abagore bahobera revera rwose tubabarira ibintu by'abapasiteri byo kuboza ngo abagore bazabayambire ntihazabonekemo uwanjye ese kamubaza gatoya tukira njyewe amahame yanjye umugore wanjye ayambira undi mugabo mu buhe buryo gato reka bakubwira buriya reka nzaga gato tukaza mu buhe buryo bora ntabwo bazaba gihobera umva journalist oya buriya kandi bayezo Papa Plus TV. Hi guys, nkuko bisanzwe Papa Plus TV tukaba turi kumwe na Muyoboke TV. Wao ndi mumenyereye, wao caje kwerere ari we witwa Muyoboke TV. Tubanje kubasuhuza buri kimwe mukomeje kutwitaho mukadutera inkunga nta kindi twabona twabaha usibye kongera kubabwira ngo ni kugikumwe mujye mukoraho ni subscribe na share na comment. Reka Muyoboke TV abanze nabo basuhuza. turabaramukije mugira umugisha mugira amahoro ni Muyoboke TV tugiye gukorana na Papa Plus TV turi kumwe n'abana b'Imana hano bakaba abanyamurengekazi amadubu cyane intare zo kwa Saramba mugira umugisha n'amahoro bakaba ababyeyi hakaba harimo n'umugore wanje n'umugore w'umuturanyi hakaba harimo n'undi mugore ubwo bivuze abadukurikiranye babyumve nibo n'aba mama beza cyane bashobora no kwivuga ni bakuru yes reka duhere kuho hagati sije byiza se cyane nta kibazo tuguhaye ikaze watwibwira bakwitana murakoze nitwa Murekatete Jeannette ndi umumama mfite umwana umwe ikomera amashyi asante reka na mugenzi wa twibwire muri ruhande cyane umva ushaka tangira turabasuje cyane nitwa Soleil Mutoni ndi umumama ndubatse mfite abana batatu murakoze yakomena no kugere ujya kubitega yakubiteye cyane guys twakira mu mugenzi wacu wundi hano murakoze cyane nanjye nitwa Ingene Beatrice abari nge mudamu wo umugabo ukorera kuri iyi channel ya Muyoboke TV nkomeje kubashimira abajya baduha support muri abantu beza cyane mujye mukomeza mudukorere subscribe share na comment ndetse no kuri Papa Plus TV murakoze cyane nitwa Bea Ingene abana babiri Ben Gurio na Sezana Sharon tukira ngo YouTube y'umugabo bayita Muyoboke TV bafana bacu bakiriya bacu mukande ko bavuze ngo muyoboke mukande mutuyoboke nyabona none se ko niba tuyoboke cyane bibuke ko nabashosho basigaye bafite telefone mujye mubicisha gukora niko bimeze bazaguma bagakora subscribe bakongera bakora subscribe ntabwo bazi ko bayibwe bakoreho rimwe guys kuri uyu munsi twagiye kugaruka kandi twishimye dufite umunezero murabona ko twabazaniye abatumirwa basa neza twabazaniye ababyeyi uyu munsi twifuje yuko twaganira ku byerekeranye n'ibifite umumaro ariko tutibagiwe n'ibibazo iminsi bicikikana mu muhana bikomeje kubangama
ayo tugira ngo tubinyuzemo inkoni muyoboke urabyumva ni ukuri buriya izi cano ntituzi abantu bazadukurikira ntituzi abantu bazatureba ni kurya bavuze ngo utera ibuye mu gihuru gisakuje nicyo iryo buye riba rifashe natwe izi cano ntituzi abantu bazadukurikira ariko dushobora gukora ikiganiro mu bantu bazadukurikira hakaba umwe cyangwa babiri cyangwa batatu kibera umugisha ntibazabe batatu bazabe 20 twaba tugize umugisha kubera yuko birababaje kuba dushobora kuba twafata umwanya ngo tubahe umugati cyangwa tubahe icyayi cya mu gitondo mu biribwe n'abantu babiri reka twegera abatumirwa bacu hano hari ikibazo kimaze iminsi kinyuraho hari impamvu yo guca ku ruhande ngenda baza ikibazo ntabwo ndibuvuge ngo mbajije uyu ubumva yagisubiza aradusubiza ese koko ibirimo biraba mwe nimubibona ese icyo ntabwo baracyumvishije cyane telefone zasenye ingo aho kugira ngo zubake ingo ugasanga umuntu akoresha telefone ye cyangwa y'umugore we aho umugabo ashobora kuba ajyanye cyangwa umugore ajyanye umugabo akaja gucekinga telefone y'umugore we yashika yagakubitirwayo n'inkuba inkuba ikamukubita yindi yo mu mibundi izirimo ukama guca umuriro watse icyo kintu nawe waracyumvishije kubyumvaho nibisanzwe gusa ikibazo gihari ntago ari ukumva ibintu cyangwa ntago ari ukubibona ikibazo ni uko ahubwo ibibazo byo mu rugo bisigaye bikemurwa kuri social media kandi nta na rimwe bizakemura ahubwo biziyongera ibibazo ibibazo byabaye kuko twamaze kubona ko bihari nubwo tutaravuga ibyo ari byo ariko buri muntu wese uri mu rugo arabyumva nubwo tutaravuga ngo ibi n'ibi mu gihe byabaye ese bigomba gukemurirwa social media mu rugo mu miryango byakemurirwa sibyo kuba ikibire no kubyumva kuri social media kibi no kubyumva ahandi ubundi ibibazo byahozeho bizanahoraho ahubwo aho tugomba kubikemurira ni hehe mu gihe ibyo bibazo byabaye nicyo kibazo cyonyine havuga inkoda telefone yabayeho ariyo gufasha abantu mu buryo bwa communication ama iyo social media ibintu biriho ariko abantu baragenda barayifata bayigira ikibazo mu by'ukuri telefone yakozwe atari ikibazo ibi bibazo rero kugira ngo bibeho bagenzi banjye bamaze kuvuga impamvu byagize imbaraga nyinshi impamvu byahawe agaciro kenshi ni ukwinjira mu telefone uramutse uretse ufashe telefone yawe kuko telefone ni iy'umuntu ku giti cye telefone si ya mugenzi wawe nubwo turi partner nubwo turi kumwe ariko telefone ntabwo iy'umugabo wanjye si iyanjye telefone yanjye si iy'umugabo wanjye ikintu cyiza rero ngiye mbona kugira ngo iyi telefone ikoreshe neza ireke kudusenya ni uko umuntu yagira telefone ye kuruta uko wajya winjira umugabo araryamye cyangwa umugore utangira ugenda winjire muri telefone y'umugabo nugerayo ugaruke noneho byabaye bibi izera umuntu n'amakosa wumvise ntuyashakire muri telefone uyamubaze murakoze jewe ndavuguruza no mwene data hagato nako so kumuvuguruza nuko umwunganira aravuze ngo telefone ni iri prive mu bikoresho byo mu nzu televiziyo yo bimwe tukayisangira n'intebe n'igitanda ariko byagera kuri telefone ikaba y'umuntu ku giti cye ikaba y'umuntu ku giti cye sinzi rero muri wa muvanga mutumba niba telefone erega ntabwo bishoboka ntabwo twabana mu nzu umunsi ku wundi ngo ujye gufata telefone yawe ibyo ntibirimo ntibinashoboka ntibinakunda ntibyakunda tubanye mu nzu egare kuyifata ngewe kiri aho ngaho gufata telefone ntacyo bitwaye ariko kuki wumva ko ugomba kujya gusaka ya telefone none se ndafata iyi telefone gutya nyifate nyigumishe gutya urajya kuyisakira iki no ntabwo bishoboka telefone y'umugabo wanjye ushobora kuyikoresha ngiye kwifashisha kwandika nimero mfite yanjye cyangwa se mubwiye ati saidiye niyohereze ku mafaranga nkeneye amafaranga ariko nyuma mu rwego wibuke ko twavuze ngo mu rwego rwo kugira ngo kwiproteje si uko wenda nta kibi wosangamo wogisangamo ariko
mu rwego rwo kurinda umutima wawe n'ibibazo bishobora kuba hagati muri relationship yanyu. Irinde. Ese ubundi kwirinda ni iki? Kwirinda biruta kwivuza. Uwavuze iryo jambo uzi si ikibazo gibayeho. Mugiye kubana nk'abantu, ubundi kubana ugomba iyo uvuga ikibazo ni gute ahubwo nshobora kwikanga gufata telefone. Ubundi ugomba kugira ngo ubane n'umuntu. Ikintu cyambere agomba kuba best friend wawe, agomba kuba inshuti yawe. Ese natinya gufata telefone y'inshuti yanjye? Iki kintu kirashoboka. Uyu nta wakubwiye ngo ntabwo watinya. Rero hano turaza gusanga ikibazo cyo gufata telefone, ikibazo cyo gusaka, ikibazo sicyo. Ikibazo ahubwo tubanye buri umwe atanyuzwe nuko abanye na mugenzi we. Oya. Uraravuze ngo ikibazo ni biri muri telefone kandi yaramaze kutubwira ko telefone ari umutungo w'umuntu ku giti. Uyu ni narimo mvuga mwene data bavuze ngo ibintu byose mu nzu umugabo n'umugore bemerewe kubisangira ariko byagera kuri telefone buri muntu akagira yiwe kugira ngo amahoro kuko telefone ishobora gusenya nabya bindi byiza bindi biri muri church biri mu nzu urumva so telefone rero kubera ko telefone ubu ni nk'ibiro by'umuntu ni nka ofisi ni ofisi zitutunze tugendana kuko amabanga menshi yawe ari muri ofisi iyo tiruwari ya telefone so umuntu afashe telefone yawe umunsi umwe akinjiramo ashobora kumenya uko umeze rero umugabo ntakenera kumenya uko umugore ameze cyangwa umugore nawe ntakeneye kumenya uko umugabo ameze ese telefone nicyo kibazo guys mwe mudukurikiranye natangije mvuga ijambo telefone numvishe telefone cyakintu itangiye kubyara nicyo nashakaga naho nashaka ko hari icyo tugera ariko umwumva ko twamaze kukigeraho hari ikintu nifuza iyo umugore n'umugabo bari mu rusengero bagiye gusezerana kube simbizi neza wowe uri umukozi w'Imana ndagira ngo dusobanurire numvishije neza cyangwa indahiro narahiye ngiye ubwanjye no gusangira kabise nagahiye siko bimeze kandi mu bibi no mu byiza siko bimeze bivuze ngo nimba ari mu bibi mu bibanemo nimba ari mu byiza ni sawa nimba ari ibibisi mu bisangire nimba ari ibihiye mu bisangire ikintu nge nshaka ijambo telefone ngewe kubera iki igomba gutandukanya abantu kandi ari ibintu byose ari ibisangirwa icyo nicyo kibazo cyane ndagira ngo ugire icyo bivuga ubundi telefone simbi ariko abagore nibo bagira iyo kamera abagore iyo kuja gukontorora telefone buriya ni umugabo umwe mw'ijana wafata telefone y'umugore ngo icekinge ariko abagore 90% bacekinga telefone z'abagabo babo kandi iyo basanze kandi telefone z'abagabo 90 zaranduye zirimo virus zaragwaye ntitubihamya ko ntabwo tubizi twabihamya iyo virus reka mvuga kuri iyo virus evangelist avuze ko telefone irimo virus kandi tugomba kwirinda iyo virus nje ntago navuze ko kureba muri telefone yego birashoboka ko wasangamo ibintu bibi birashoboka ko wasangamo ibintu bibi birashoboka ko wayireba cyangwa utayireba biterwa n'imiterere y'umuntu nk'imiterere yanjye ngewe sinjya ndeba telefone anyeretse ikintu akamwe ati reba uyu muntu byagenze gutya iyi couple ni iki kandi ntacyo bigutwaye ngewe mfite amahoro sinzi password arayinyereka buri munsi iyi password ni uko kubera ko nge nta sinjari na telefone nkahita nyibagirirwa kandi ya mpesa ndayizi neza cyane bivuze ngo wowe hajya yawe ni pesa hajya yanjye n'amafaranga sinshaka gukontorora telefone sinshaka kuyirebamo ntacyo mukekaho cyangwa niyo waba unamukeka ese wakwirinze iyo virus ntikwinjire ukanyurwa na telefone yawe ukizera uwo mubana ukareka telefone ye ukarekana nayo bitewe no kwiproteje wewe uretse uyu hagati aretse na protection yawe
komeza bitewe na protection yawe telefone irimo virusi ntabwo tuvuze ko ari urugo rumwe cyangwa urundi wenda nyinshi nk'uko evangeliste abivuze 90 zirimo virusi z'abagabo sibyo tutaretse n'iz'abagore wenda zirimo mu gihe rero twebwe dufite kubera ko dufite uwo mutima wo kureba muri telefone ngo iyo virusi tuzeho twakwirinze telefone nk'uko twirinda sida se tukiraho umugabo wawe abaye we aza kureba mu yawe ashobora ko njya nayireba kuko azi nawe password yawe ntacyo bimutwaye njye nta nanjye ubwanjye ariko kandi agize ikintu kibi asa ahura nayo muri ya mahoro yiwe yari yifitiye n'ubesto yari ari kumwe n'umugore wiwe biba bigabanutseho 50% kubera ko arakana abonye wenda hari n'umuntu wanyandikiye tu nko kujokinga akambwira urabona ijambo sheri ryabaye se nk'iki nk'ibintu bisanzwe wenda agakoresha sheri umeze neza nta n'ikindi kintu kiri inyuma yaho ariko kubera ko yakoresheje ako kantu ngo sheri umeze neza wenda nta n'ikindi kintu dufitanye gusa umugabo wanjye gatatangira kuvuga ate uyu mugabo ni kubera icyo asigaye yandikira umugore wanjye agashyiraho ngo sheri kera wenyine yishize akantu mu mutwe kandi twari twibaniyeho neza nta kibazo twari dufitanye twari turi ababesto nk'uko nguko yavuze ngo se ngo ntiwoba ngo ese ntaguze ababesto inshuro 1000 bajya umuntu ari beste wawe umugabo wari umubest kandi bya bindi bikomeye ariko yarangiza akaguca inyuma ibyo nibisanzwe gucana inyuma ho yo n'indisije iyo n'ibindi twavuze gutyo ngiye icyo turi kwibaza gucana inyuma uwo bacana inyuma azamwandikira ese twatugambo twise ese umunsi wafashe iyo telefone kandi yari besto ni wowe ndi gushaka kubaza kandi yari inshuti yawe wewe nta kintu waruzi mu buzima busanzwe warubaye hano inshuti yawe kandi nawe yazaga kwereka ukuntu ari inshuti kandi wenda aranagukunda kuko satani zishuka umuntu kandi kishobora no kumushuka akamujyana mu nzira mbi hanyuma wowe muri cya gihe ugiye gufata telefone ugashaka kujya kuyisaka ese bwa besto bwawe nawe birabugiye he mwe ntabwo muri kumva ikibazo ese ubundi wa mugana wo kugira ngo utunge ibyo bintu hashobora kuba hari abantu babanye bajya bacana inyuma inshuro n'inshuro ariko agaproteja wa mupatina wiwe ku buryo atabimenya icyo kintu kirashoboka mu gihe rero umugabo nkunda turi inshuti azi buryo kinabimenyamo na proteje telefone ye kandi yaproteje wowe ushaka kuyijya ne proteje muri kuvuga birimo bya bintu niba yashizemo pin ukamubwira ngo ndangize nuzangiye ukungena n'intende gusobanura ibintu muri ya protection kugira ngo amproteje sibyo anyuhire ntaza kumenya ibiri kuba niba umuntu bari kuvuga si chini ya maji koru sinagomwe ngo saving iyo nimero namuhamagara bagende bahure namara bongere batandukane ikibazo rero kibaho ni igihe waciye umugore inyuma ukabigira ubuzima ukisanzura kugeza aho bigaragara muri telefone sibyo reka nkubaze ikintu ibyo nari mvuze uko umugabo agomba kumprotesha niki buri muntu wese azi umuntu we ko babanye aramuzi azi ngo ninkora hano tete hano biri turagurukana ese tutanyizera mu buhe buryo nimba koko azi ko tubanye tuhuje telefone uwo muntu nibagende ariko hareke gusigara ibimenyetso mo hano kuko nintanabibona muri telefone ikibazo telefone undi arabimbwira nintabibona muri telefone baramubona sibyo nintanabibona muri telefone ndabyumva aho dusengera abo tugendana ayo makuru ndayamenya beta rero ntabwo ikibazo kiri muri telefone ahubwo se wa muntu yabuze iki mu rugo rwe kirahari mwabivuganyeho se n'uwo mupatina wawe kundi ko nari ibintu bitagenda birahari wenda unaniwe no kubikosora ariko se nimba ugiye kubikora waretse kwisanzura ku rwego nshobora guhura nabyo wikwisanzura wikumva ko biri ngombwa ko ubikora ibyo bintu si uburenganzira bwawe kuko niba no muri birangira ngo ndabyumva nimba ari ikintu gishobora gutandukanya umugore n'umugabo ni kiriya cyaha mu gihe umwe muri mwe atashobora kubyihanganira ndinda nanjye nkurinde ese mbere yuko ajya kukurinda kubera icyo ajya gukora icyo kintu kandi uhari icyo ni ikibazo
ikibazo abantu Hari- batariyumvisha n'ubu bajya bavuga ngo nta mugabo utabikora my friend ngo nta muntu utagira utabikora bimaze kuba ubuzima n'utabikora ahubwo ni idage mugani wawe niko babivuga bahita bumva ko udafite umuntu wa kando ari ikibazo kari imagine ubundi biragoye ko umugabo ufite ifaranga umugabo muzima agomba guca inyuma oya nyine niko bajya bavuga niko bajya bavuga muretse komeza ubundi bajya bavuga ngo umugabo ufite ifaranga wese icyo ni kimwe ufite n'ubuzima kabiri byagora ko yaba afite umugore umwe none se uretse nkubaza ndahera kuri wowe kudakennye icyo ni kimwe ko ufite ubuzima ibyo ni bibi uca umugore inyuma jewe mfite ubuzima ariko nta faranga mfite itonde tugendane gake mugihe mumbarize ngo uretse gato ese basi uretse muhe urugero ibintu byose ni mu mashimwe sibyo wambara kositimu hari abatazi uburyo yambarwa hari n'abataranayikoraho nta bushobozi ufite ni ukuvuga iki urwo ni urugero oya ni ukuvuga ubushobozi bwa kositime n'ubushobozi bwa kiriya gikorwa ni ibintu bibiri bitandukanye uretse uzi ko mu byaha byose bibaho kiriya cyane cyo kiri expensive naba nabuze amafaranga yo kwishura inzu mbamo nkabona amafaranga yo kwishura hoteli naba nabuze amafaranga yo kugura kabeji z'abahungu banjye bano ba mama nibaza barya kabeji ukabona amafaranga yo kugura inkoko so abagabo b'abakene mujya mwirebera telefone zacu zirakijijwe nta bibazo dufite zirakijijwe telefone z'abagabo b'abakene zirakijijwe tubanza tugaruka kuri telefone turayigarutseho hari ikintu nshaka hano turi abantu batanu kandi twese turubatse ikintu nshaka umuntu uri ku isayidi y'uko telefone itemererwa kurebwa n'umugabo cyangwa n'umugore ninde telefone itemerwa ninde uri ku ruhande rw'uko telefone y'umuntu idakwiye gukorwaho nawe wowe uri ku ikote y'abantu bakwiye turayireba ariko si ngombwa mu rwego rwo kwirinda noneho iyi ni debate turimo nanjye ndahamya ko telefone ikwiye gufatwa na buri muntu wese muyoboke jewe ndemera ko telefone ni umutungo w'urugo kandi umutungo w'urugo ikwiye kurebwamo ni yabo bantu baba muri urwo rugo ni muri urwo rugo telefone ni y'umuryango yaza kuba telefone ari y'umuryango yaza kuba telefone ari y'umuryango isigaye isenya imiryango irayisenya ite bureka mbanze mbabwire mwebwe ntabwo muri kumva ikibazo ntabwo twebwe impamvu twavuze ngo tudashobora kureba muri telefone z'abagabo bacu ngo nuko bakora amabi cyangwa iki oya gusa umugore wese si byiza yuko kuko turi abantu ntabwo abantu si intungane kandi abantu wijya ku isayidi ngo abantu turi ku isayidi yawe wowe wenyine kuri njye ndi kudefanda impamvu muyumva uko nyine ndi kwidefanda kandi njyewe ndi kugiraga abagore unyumva nyumve utanyumva nyine ubwo arabana bari muri ya sayidi yo kureba hanyuma umuntu wese uzagenda kureba muri telefone y'umugabo we ushaka kumenya amakuru yo muri telefone y'umugabo we kuko ngo buriya telefone ni nk'umutima w'umuntu ibamo ibintu byinshi ibamo amabanga menshi kandi hari nk'uko tete yavuze ngo ushobora ngo kumuproteja ngo nimba ngo wenda unafite uwo muntu wo ku ruhande ukajya ushaka nyine uburyo wa mugore wawe yego ni byiza uramutse ubishoboye ariko hari n'abandi batajya babishobora akibagirwa gusiba za kori bagiranye nk'ejo bundi hari amakuru yacicikanye yo murayazi akavuga ngo yabonye ko ngo azamuhamagara ngo saa saba
ngo saa saba ngo bakamarana ngo iminota ntumbase hari ukuntu nyine ngo izigende kabana niba ari isaha imwe bavuganye niba ari iminota 45 bavuganye aho se yari chat yari call kandi hari n'igihe wumva amakuru yacicikanye ngo uyu muntu bimeze gutya na gutya hanyuma nk'umugore wiwe ikintu bituvuga ati urashidikanyaho ukavuga ati ahantu ndi bubirebere neza muri telefone kuko muri telefone niho aziko neza ari bubonemo ya nimero y'uwo bari kuvugana kandi akamenya amakuru yabari kuri y'icyo bari kuvugana sibyo urumva rero ko kera hagarutseho telefone ko ari yo kintu cya nyuma ari buze kwemereza ya makuru yumvishije koko ariyo sibyo ibyo tete yavuze ngo babaye bashoboye guprotesha bibayeho byo bari byiza kurusha ni na byiza cyane ubonye wananiwe kwihangana kwifata ukabona ko icyo kintu wogikora rinda urugo rwawe urinde umuryango wawe urinde no kwiyandavuza hano hanze ushake chini ya maji zibaho mugani watete ngo chini ya maji irahaba cyane rwose nimba muzoza muca mu butaka mugaserukira esinzi ariko urinde uburyo umugore wawe umuryango wawe utazabimenya utazigera ikintu aho babaye umugabo w'umunyabwenge ariko nawe umugore ese wewe ntiwokunda kwiha amahoro ese nugenda muri ya telefone hari umugore wo mu Tanzania akunda kwigisha ibyo bintu sinzi ukuntu yitwa akunda guca kuri zino televiziyo zo muri Kenya nimba rinde n'inzobe muremure umukecuru gutya akunda kwigisha abagore akababwira ngo ese ujye ugenda muri telefone y'umugabo wawe kwanza gukora iki hanyuma nuhura n'icyo kintu kibi n'umugabo agomba umugore mbe kureba ujye gukora iki nuhura n'icyo kintu kibi ni hahandi uzatangira utangire izo ngo za divorce nuko rero divorce urabuhaye wa wundi ushaka kwinjira neza mu rugo rwawe urabumubwiye ngo karibu wanjye ikibazo nkubaza iyo uretse iyo uzihoreye hanyuma ugakomeza ugakundana n'umugabo wawe udashaka kumenya ibiri hari urakijijwe ndakijijwe nese nimba uzi ko ukijijwe yari kamera iri kutureba ukavuga ngo umugabo ajya bikora kiniye maji jewe ntabwo navuze ngo jyaza bikora nyine nagendeye ku nutete yavuze yavuze ngo se uramutse ubaye munyentege nke kuri ibyo bintu wabasayidiye ikote y'ikintu yavuze navuze ko ari byiza namusapotinze navuze ni byiza ibyo yavuze ngo ubaye ushoboye nyine ubishoboye ugaproteja umugore wawe kubera iki uzana iryo jambo ryo wanga protecting icyo kintu byamunaniye yabaye umunyantege none se dugende kubyo evangeliste yavuze ngo abagabo benshi ngo baca inyuma abagore babo benshi turetse ko wabona uko yabivuze iko bigaragara ngo muri abanyantege iyo kote mwishakiye ikibuga murarambya murabyemera society irabibemerera turabibemerera abagore murarambya murabyemerewe none turi kuvuga mwabyemerega mwabyihaye nta kundi twabaretse akwamugira niwanasenya ngo cyo cyabaye urihanganye ako se mugihe nihanganye ko icyo kintu wenda gihari wandinze ibyo yari kuvuga ngo rego ngo uje kureba proof muri telefone iki niyo message yatambutse yakugezemo nshobora kureka muri telefone ariko simukunda uko nakamukunze kuko nabyumvishije kuko namuketse ubwo n'ubwicanyi bwinjiye mwiyo nzu ariko amagambo wabwiwe amagambo wabwiye ku amagambo wabwiwe adafite preve iteka ryose uyagira gutya nibyo nagira ibyiza rero ese aya magambo wakomeje ukayumva ntuyaha agaciro ukareka gushaka preve abasaza baravuze ngo nta nkurivugira ubusa mpamvu nyine nakubwiye ko utabyemera 100% ariko barambwiye ngo umugabo wawe buriya twamuranye na kanaka byagenze gutya na gutya muri iyi si nkuko babasasiye nkahita mvuga ati nimero ye ni iyihe barayimpaye sinyisavinze none hari n'abajya bahita sinsavinze shora kuri muri Safaricom bakaguha ikiganiro ifoto barayimpaye na nimero ngiye muri telefone ye kwa kundi nyine kera ndi muri iki enquête fashe ya nimero ndani ayiwe kera bisa nyibona uhagarariye wavuze yuko utakora kuri telefone wayi bakubwira ngo gutya na gutya ukajya kwifata nyine n'ibyakubwiye ati telefone ndi gusobanura uburyo amagambo wabwiwe n'amagambo wabonye muri telefone bitandukanye reka ngwire ukuntu bitandukanye amagambo nabwiwe ushobora kuza birashoboka
uri kumva ariko cya gihe nihaye kureba telefone noneho ya magambo nkayafata ugasanga uri marayika nkayahuza na telefone depression mu gihe nayumvise sinyaha agaciro sinjya no muri telefone kwikomereza akazi kawe ubuzima bwanjye burakomeje nta depression mfite amahoro meza ndanezerewe ngize gute iyi telefone tugende tuyireka abagore aho turabeshya tubanze tukegera ku kintu ntimuri kugenda gutya n'umuntu muzi ko umuntu ajya avuga ngo yiwe ngo dore uriya muntu we ninde muntu baravuga ngo dore uriya muntu we uragera gutya ntarebe hariya bamubwiye iteka ryose bakwiye ngo dore hariya we umwana we uhita uhindukira ukahareba niho ureba uretse aho ni ukubeshya aho ni ikintu cyari kibaye muri kugenda uri mukuri icyo ni ikintu bakubwiye kiri hariya none abagore dukunda abagabo bacu noneho barakubwiye ngo umugabo wawe ari muri rodi runaka impamvu abantu bari kuvuga gutya uretse impamvu abantu bari kuvuga gutya ni story turi kwiganirira uretse ntibiri kuba mu bantu uretse bimaze mbabwire ukuntu biri kugenda bano turi kuganira ni igihe ikintu cyabaye ntikiraba twishire umwanya w'umuntu kibaye ndababwiza ukuri iyo bakubwiye ngo nturebe hariya niki kintu niho ureba iyo bakubwiye ngo ikintu ukagikora ni ukuri kubera ikibambuje singikore ahubwo ni kugira amatsiko yo kugikora bicaze kuvuga iki turacyari muri iki kibazo ariko turanababwira ukuntu bashobora sibyo mu gihe icyo kintu kirabaye barabikubwiye erega n'ubundi baza kubikubwira ubibona hari ukuntu ubana n'umuntu wawe ese iyo umugabo wayenje niyo amafaranga yabuze mwagiye kuyashaka akayabura ni ukuri iyo umubana iyo umuzi ujya ubona ko umuntu amafaranga atayabonye no kuri telefone ntari igihe uhamagara umuntu uyu muntu muri inshuti muvugana kenshi ugahita ngo ufite ikibazo atakikubwiye sibyo n'umugabo niyo aguca inyuma niyo atari umuntu wabikubwira urabona ko byahindutse n'imvugo yahinduka uko akwitwaraho ubuzima bwa buri muntu niba azi guproteja niba azi guproteja yaproteje nabwo ni umunyabwenge ngo ashyigikiye amabandi y'abagabo niba azi guproteja nibyo navuze niba azi guproteja aracyari umunyabwenge are kurindura umunezero w'urugo rwe icyo gihe rero nzajya gucekinga telefone kuko aramproteje ndi safe uvuze baragusubishije amagambo reka tutamusubiza aravuga ngo mu gihe atumvisha amagambo mu gihe nta kintu akeka ntashobora kureba telefone y'umugabo oya uravuze impamvu uvuga ngo ujya guteba telefone nuko hari ikintu kera watangiye gukeka udasanzwe ureba nta n'ikintu cyawe bareba telefone nanjye ndabaha urugero njya nyireba nta kimbwiye tumeze neza none umunyabwenge wakurinze rero oya umunyabwenge wakurinze rero ntazabika muri telefone ubundi nanjye reka mvuge ubundi ikintu bisenya urugo ni ibimenyetso ibimenyetso biri rero wari abantu bazi gukora ibibi ariko ntibazane ibimenyetso imuhira ariko umuntu wese wazanye ibimenyetso mu rugo uwo muntu akwiriye kubihanirwa reka ndabaha urugero simvuga umuntu ntukwiriye rero kuvuga ngo reka ndiye kureba muri telefone y'umugore siho honyine hari ibimenyetso reka kugira ngo bitagenda telefone yonyine niba uwo mugore ageze aho azana ibimenyetso mu twavuze telefone ari telefone y'ibimenyetso ni icyitsoga cyangwa ni ikimenyetso ubundi mu rukiko hakora ibimenyetso niyo akora amagambo hano mu muhanda ibyo bakubwira ku mugore cyangwa ku mugabo aba ari byinshi kuko abenshi baba bashaka no kubateranya ariko telefone ye zivuga ukuri kuko kandi mu gihe kwa kukuri kutarimo hano nimba nta kuri inzu ni amahoro nibyo navuze nyine ariko na ya nzu ntigihagaze ari inzu kera yinjiyemo umwuka mubi ni ukuri reka wakwinjiramo ntubimenye ibyo rero ni igihe mu gihe mwe muri kuvuga igisubizo cyo mu gihe wabibonye mu gihe babikubwiye no mu gihe wabibonye no mu gihe wifatiye live ko muravuga ukuntu twobikosora oya mu gihe tutabibonye birakwiye utanabyumvisha uriya we yavuze ko ashyigikiye abagabo b'amabandi yabivuze ariko yabivuze nicyo kintu ngira ngo tugarukeho nabimenye reka yabivuze ibyo nanjye kuguha urugero mwinsunika turi kuganira nta kibi kiri hano ariko si bandi bitazanye ibimenyetso imuhira biruta imfura bizana akamenyetso gatoya imuhira wari umwizeye 100% ukuntu ujyamba abandi rero ntanayashigikira
ibandi riragiye ryikoreye gahunda yaryo nibyo navuze gahunda yayo nziza afite gahunda n'umuntu agira umugore wenda nanamufasha mwese arabasapotinga nta kibazo na kimwe ubona ryabandi ryawe ukuntu rero riba rishoboye ibandi ryarangiza rikaguha amafaranga rikishyura abana minervare rikavuga neza rikagukunda rikagupostinga bya bindi byose nibyo nababwiye ni ya protection y'urugo rwawe akagushyira stati turabikunda akakwandikaho amagambo meza N'abandi ko bigize agaciro. yarangiza ndashaka umwenda mwiza akawukugurira yarangiza akaba afite n'undi abikorera ariko ari mu bubandi bwiwe hari muri telefone sinbyitayeho nta n'amakuru mfite nta n'iki icyo gihe Uwo cyose muntu. araguproteja twebwe hari umuntu nzi none se iryo ndamuzi njyewe simuvuga kandi mwihangane Giti mu jisho. niba namwe mumuzi kuri kamera Ni giti mu jisho. kandi mureke Tukiri aho ngaho. isukari irazamuka oya ntabwo panda isukari yanjye yazamutse kandi igeze kure Eh. uwo mugabo yacaga inyuma y'umugore we kandi cyane yari umuntu mukuru ho tukiri bato ari nta n'uwaboka tukabyumva uko noneho uwo mugabo yahoraga yari azi intuza y'umugore we icyo umugore we akunda akagenda akamugurira imyenda kuva n'abaho ububandi bwe wakumvise bwa bubandi ukuntu ari bwiza hamwe wa mugabo akagurira umugore w'imyenda akamukoresha neza umutwe akamugurira inkweto akamukunda abantu bakavuga ngo amuca inyuma umugore yarebeye umugabo umuzanira ukuntu amukunda maragika yigendera akavuga ati murekane nacyo bwa bubandi bwe buri muproteja abagira urugo rwiza arabahahira akabahahira ibiryo bikagera ahangaha mu nzu akagurira umugore w'imyenda umugore we ntase nabi yabaga asa nk'umumarayika ku buryo buri wese amwifuza buri muntu wese akavuga ati ariko mana ngira mumamara ningiye kumuvuga nubwo ari ibanga ariko basa neza ariko umugabo we aramukunda wumvise afite abandi batanu ibandi rero ni ryiza nibyo njye nahoze mbwira abangaba nibyo nahoze mbwira abangaba sibyo umugore we yarinze umutima we nibyo nahoze mbwira abangaba sibyo ni ukuri turabyemeye jewe si umugabo gatoya ntange ubwo buhamya gusa ni umugabo yabyaye nivuga icyo nija muri detaye birahita bigaragara reka mvuge gusa umugabo yaragiye ashaka undi mugore abyarana nawe abana babiri b'abahungu beza cyane afite n'umugore wiwe ariko kuko umugore atigeze amwereka ikimenyetso buriya abagore banga umuntu basuzugura wokora amanyanga ku musozi ariko wataha ukaba niba wariye muri resitora rya nimuhira bamwe ugipawa urumva umugabo iby'imuhira inshingano abana uko bari bameze n'umugore we uko bari bameze arabyongera ahubwo ariko afite undi byaje kumenyekana gute byaje kumenyekana wa mugabo agwaye agiye gupfa wenyine arirega kandi amaze kwirega azana n'abana be nyine aje kwazana ahitana niyo ngora ndi yadamwisha ariko kuko atigeze buriya n'umugore kuja gushaka amakuru muri telefone nta nubwo ari amakuru baba bambwiye mu muhanda ahubwo ni kuja kwitaba telefone ugasohoka hanze nk'aho mu nzu nta network ibamo cyangwa uri gucatinga ukabura nezerewe ariko no kumuvugishwa mugisha nabi ico gihe ncatangira kuvuga umuntu bacatinga ari guseka ninje jewe yaje kumvugisha ikabijini mugana yacu n'akayora akabipepu urumva so abagabo reaction nimba ukora amanyanga hanze wisuzugura umugore wawe cyangwa umugore nimba akora amanyanga hanze yisuzugura umugabo yamwe ati nawe si umugabo ico gihe iyo ukora reaction mbi nico gihe nawe atangira gushakisha amakuru niki kirimo niki kishi nyuma y'ibi bintu kandi abagore turabatasi tumenye ikintu kitaravuga utarambwira ndakureba gutya nkakwibwira nkahita menya ikintu kirimo utavuze utagize gute abagore bose muri rusange iyo mpano Imana yarayibahaye y'ubutasi ujye umukubita nuko dufite abagore n'abanyembaraga uyu nguyu yamenye igihe mu rugo hari crise atayivuze yavuga gusa ngo kino ko kibuze akabona uyu mugabo nta kuntu yavuze uziko nta mafaranga dufite ntiyabimubwiye bishatse kuvuga iki ni telefone njye navuze ko ikibazo ntabwo kiraboneka muri telefone ni ukuri pe ikibazo si ikibazo nyine byo ngiye kukubwira
ikibazo Nimbarutse. ni gute niki gituma njya kure kuko niyo ufashe telefone uko amugenda ugahera kuri nimero ya mbere umanuka niko abagore bateye agahera kuri A akageza kuri Z abagore bihaye stress abagore badashaka kwiha amahoro ukaruka sugera ku ukagera kuri yase Z ukabanza ukamenya uko bose bavuga nk'ubu na nyina ukamenya ngo yabohereje ifaranga atakubwiye ibita icyo cyo guhisha cyo guhidinga umuntu si cyiza ibintu biri ngombwa guhidinga ni ibindi si cyiza icyo cyo si cyiza Imana ibabarire abantu kuguhidinga kuba nyine njye nari ngoze bingo zigurire muri kamwiza oya ni ukuri ahubwo njye ikintu ndi kumva icyo twabyumvishije ubwo ukomeza kureba muri telefone y'umugabo afite icyo ashaka already niba ukeneye kubabara erega ntabwo twumvishe igituma areba muri telefone niba yifuje kubabara niyo umugabo ataba guca inyuma ukeneye kubabara muri wowe wabyiyumvishemo satani yakugendera yagusuye ntiwareka kubabara nabitese ko icyo umuntu amubwiye ngo bitese wakeneye kubabaraho ntiwareka aha nibyo ngiye kukubwira oya ariko turi bana mu nzu ntabwo wareka gufata telefone kamwe amangahita nibukira nanjye nguyu sinjyana na mwebwe turaza kumenya ibyanyu uko muri babiri biraza gutera isobanuro harimo ikibazo nyine njyewe ikintu ndi ntabwo kumva dushaka kwiha stress ese kera uri kwiprotesha uzi birimo ko hari ikibazo ushaka kubimenya sinshaka kubimenya byaba ari byiza byaba ari bibi nibyigumire muri telefone yawe paguri biri muri telefone ye byaba ari ngo byiza ni amahoro yavuze ko ari amahoro ari n'amahoro konti zose zirimo nizo abantu bari kubwiriza uretse kwisobanura turaje tubigereho neza kwanza turaje tugere ku byanyu wowe umwenda twagize amahirwe hari umugore n'umugabo hano kandi nanjye ntajya afata iyanjye nta password iba mu yanjye na password yiwe ndayizi nta n'umuhungu wanjye wayishizemo reka nkubwire ese ko turi kuvuga turi kureba ku marangamutima yo gutuma ubabara ese nimba Sorota afashe telefone sibyo mukajya mu muhanda agahoberana n'umuntu ese nabyo ugiye kubisaka erega ukeneye kubabara icyo yakora cyose wababara niba ukeneye kubabara gatoya tukira njyewe amahame yanjye umugore wanjye yambira undi mugabo mu buhe buryo gatoya reka ngombwa kubwira buriya reka nzaga gato tugeze mu buhe buryo none ntabwo bazaba gihobera umva journalist buriya nyine mayeze kubahobera kandi ndatira buriya biterwa n'akazi k'umuntu katwe ba evangelist n'abapasiteri tugira akazi kwa kurusengero mu rusengero abakristo benshi ni abagore kandi abagore barabahobera revera rwose tubabarira ibintu by'abapasiteri byo kubahobera ngo abagore bazabayambire ntihazabonekemo uwanjye uzica abantu naho arabyumva ariko guhoberana genda nibyo nari ngiye kuvuga ndi gutanga urugero ushaka kwirinda telefone ukavuga ngo ngubwo muri telefone ngo reka ndeke pe ukanabishobora ariko se mu muhanda umugabo yahindukira ahuye n'undi mugore kandi yoga guhindukira kuko nibyo navuze abangaba iyo wihaye amahoro si iyo wihaye amahoro niba ushaka kubaha akaha mugore iha amahoro kuratanga kuba iyo ni solution uri gutanga mureke kuvuga ko ashobora kuguhidinga telefone ariko ukabona live sibyo ikintu rero icyo ndi yes nibyo ngiye kuvuga iki hari cyo waraje mu rugo uba waraje ngiye ndimo sinzasubirayo icyo se wamugani nimba ubona tugasoma twese nuko ubuye kuri video ugomba nibyo twavuze wiriza telefone ariko ibimenyetso urabibonye ni kwa kundi impamvu mba nabyirize nuko mbonze umutima wanjye umutima wawe impamvu mba nabyirinze nuko mbanze uburyo ushobora ngewe mbabara okay none reka nkwereke hari nk'umuntu uje kohereza nk'undi muntu akavideo kakayoba hari n'umugore uherutse kujya kayobye kakakugwaho wasiya impamvu yo gusenya wivunika urugero rwa haje urugero rwa haje bagumino utumishi reka ngo urugero rwa haje uko byamera kose umugore yarifashe afata telefone yiwe ayishyira mu ishakoshi ikimara ishaka kugaragaza ntabwo wagitanga telefone ye yamo password irikoresha yaravuye mu rugo amaze kwirikodinga yambaye ubusa yijyana status ariko yavuze ko yagiye gutumira umugabo uretse gato araza ajya cyaci ni vuba oya ni uwo nundi jewe wamvuze n'uwo nundi ubwo arimo araza ari kuza kuri cyaci
ifoto video yijyanye he status arindani muri church kwa kundi muri church atabura umuntu uri ku murongo bakoresha wifi nubona ko zino WhatsApp zisanzwe iyo bisibye stati zino zindi bazita WhatsApp GB WhatsApp ntago bivaho ntago ikibaho byari icyo gihe yari irimo yari cyari icyo gihe umva ugifite wese arako yari yicaye ari n'umuririmbyi yikubita ugatuti kina mama araririmbye ntaze ko ibitangaza byabaye wacu wicaye inyuma na runaka kari mu rusengero yagiye stati ryari amakira uwo bicaranye nawe agahengeza uri wa undi avuye kuririmba ati dusohoke hanze nibiki wakoze nibiki ti ntabyo tisigewe arahakana tisigewe tido wiyanitse urambwira ngo ari kuririmba afite mikoro wongereho ngo afite umugabo n'abana urwo rugo rurakomeje icyo kibazo ikintu gihari uretse ikibazo si iyo video kuba yafashwe izo ni ingaruka z'icyaha abantu ikibazo ubunyene batinye iki batinye ibimenyetso ntibatinye icyaha batinye ibimenyetso byamenyekanye nicyo kibazo batinye ibimenyetso birengagiza ubufura n'imibanire y'umugabo n'umugore sibyo oredi ikintu gituma ushobora gufatwa wakora icyo kintu nicyo kibi nayo ibimenyetso byo nicyo kibazo abantu rero bagize ndabikora bano ntibambona sibyo ahubwo ntugatinye ikimenyetso ntugatinye imbuto z'ibyo wabibye ahubwo wibiba icyo kintu kibi wikibiba uwo muntu karahangana n'iki n'ingaruka z'icyo yakoze sibyo habayeho kwirinda ibyo byiza habayeho ubwenge niko kwiza habayeho ubufura nibyo byiza kuruta nabyo bindi n'ingaruka ubundi nanjye ari ikintu kimwe ndi buvuge urugo inshuro nyinshi abantu baje gukora ubukwe aruko arangije ishuri aruko abonye amafaranga ariko kuba umuntu afite amafaranga cyangwa kuba wararangije kwiga ukabona akazi sico cyagakwiriye kugenderwaho kugira ngo umuntu yubake ikintu cyagakwiriye kugenderwaho ngo umuntu yubake ni igihe umuntu tubona ko afite ubwenge yes ngo gubaka urumva kuko urugo ntigubakwa n'amafaranga kuko bafite amafaranga ni nabo birwa basenya divorce zibaho ntayo umukene ibaho nose umukene yayakanga abona iki kuna no kwavabona ariko abantu batunze abantu bize nibo zinaniye rero ubwenge nibwo bwakaba bwo bwakubatse urugo kandi ikindi urugo ntigwagakwiriye kubaho mu kubera kwirinda oya urugo rwagakwiriye kubaho mu kubera urukundo kuko niwo kwirinda imyaka 3 yes tiwanavuga ngo ndafata telefone y'umugabo wanjye cyangwa umugore wanjye ngo ndamenye ifata ndakubitwa imyaka 10 oya icyo ni ikintu umuntu yakwirinda umusumi ariko urugo ntirukwiriye kubakirwa ko umuntu azi kwirinda rukwiriye kubakwa ko umugabo n'umugore bakundanye aho kugira ngo ubane n'umuntu uvuga ngo nifata telefone ndakubitwa watandukana nawe Imana igweza amadolari nta kiri kintu mbonye n'ukuri yaguze aho n'ukuri ko Imana aho no dutanye kwiga ugiye kuba muri insecurity sibyo mbese ugiye kubaho mu buzima dore fasha mike ndigengesere twigengesere gusa ngibyo nyereka mpesa nicyo kafate mpesa nyuma ya mpesa sinshobora gufata telefone ngo njye kuri Saturday harabatazi mpesa harabatazi kugira ngo kandi ku bushake bwawe kugira ngo tuvure n'abadukurikiranye no kuri iki kibazo kirakabije kandi kimbo kirasenya cyane akamanya umurongo ingo zirimo turi mu murongo utukura niko twabibona kandi ahana ibintu bigeze kwizerana byararangiye sibyo n'urukundo rwarashize nta kintu kiri abandi nyuma motari ngo amukontrol none se hari ikintu ngira ngo n'abadukurikiranye bumve no kuri ibi bintu byo kuzana amacakubiri mu ngo ibi bintu ntabwo ari byo ngo mwagira kundagira uko ntasi bikwiye telefone nimba warashatse umugore wawe umukunze tosheka nimba mugabo tosheka na bibi yako mugore tosheka na bwana yako icyo kintu ibi birahita nta kintu nicyo kintu none se ubwo nibwo buzima niryo juru nyine dufite ubundi umuntu yubaka kugira ngo anezerwe kuri kuko ari uguteka iwanyu ewana umuntu apima kabisa hari imyaka umuntu abamo akaba arihagije wenyine kuba wenyine
ukikontorora yes ukikontorora Wakwishoka ukagira gute hakaba n'imyaka Imana niko yaturemye ugomba kubana n'undi muntu sibyo ibyo ni ibintu byikora bizwi niyo bitabayeho abantu basibibaza uriya mwana disi bakanakugira ni yubatse sibyo ukumva nyine birateye n'isoni kuba utarakoze icyo kintu kubera iki ukigomba kubaho kugira ngo mbane n'uyu muntu tubana nuko tugomba kwishima niyo papa si y'Imana yatumye ishiraho mariage nuko tugomba kwishima ese mu gihe utishimye ugomba wibana n'umugabo umwana na mimi utishimye hawe kubera noneho mwemera muri kwemera abantu batandukanye noneho urugo rwacu none se kubera iki waba ntabwo ari divorce oya ntabwo ugomba gushaka umunezero ese ntabwo wamubwiriza nibyo tugiye kuvuga nyine twavuze ngo ntabwo twe tuzanye divorce ntabwo tuvuze divorce uretse gatoya kubera icyo ushobora kuvuga ngo ugiye mu rugo uzi ko nta munezero usanze mu gihe byabaye ko umunezero kuko ntimujye kutubeshaga ngo ingo zihora urugo ni ijuru ni ijuru ritari ko hari n'igihe tubani hari aho ryanditse ry'umubabaro iryo juru rito hari aho bivuga ko bagomba ko mubabaro ariko hari igihe biba Bibiliya ivuga ngo kubana n'uwo mwashakanye agakubera mubi ngo ni nko kuba mu nzu yo ritonyanga uzi kubona mu kiziba ariko wari warara ku myenda itumye oya ntabwo twe turi kuvuga ngo mwahita mutandukanye icyo narindi kuvuga ni ukuri abantu bakagombye gushaka solution ituma ahantu hamera neza nimba koko uyu mugabo hari ikintu ndi kubona kitanegenda neza kandi nkeneye kimubwire ikibazo cyabaye nuko dutegereje ngo abagabo berekwe nuko dutegereje ngo abagore berekwe ibyo dushaka sibyo kandi ntibizakunda yewe icyo wakoze sinde kugihabwa buri icyo bakoze singihawe mu gihe ubona bitakunda tocemera kukivaho shakisha uburyo bwo kwiyakira nibyo nge navuze iyo ni plan B plan A ni uko tugomba kubana neza tukanezerwa sibyo noneho plan B ya iki kintu yananiye kukivaho reka noneho iya mbere ibyo yabaye gawe n'igihe mushatswe yabari niyo nta kintu tugiye kuvuga yes mu gihe rero yindi yabaye we kumwerera imbuto ngo wagize gutya hari abahinduka hari n'abadahinduka mu gihe atahindutse rero nibyo navuze ugomba kuvuga ngo kubemera Imana no kubemera gusenga ukavuga ati okay Mana naje muri rugo niteze ibi nibi none sibyo mbonye none uragiye uramuhindura cyangwa se kwihangana Imana ijya bitanga dusenya ibintu byo gusenya wa etabayo kwicawe ngo baza bavuga ngo mama wawe ariko icyo kintu ni ikintu kibi ubusizana umuba tujye tureba no ku bana bacu turebe kure no turebe mu bana bacu rega impamvu mwege muri kuvuga gutyo nta muntu ujya usenya atageze ku ipwe nibyo navuze hari umuntu ugerageza hari uruha neza akavuga ati ntazapfira ahantu hari uwo usenya ukabona ko koko byari ngombwa ko byaranze sibyo ariko hari n'abandi bapfa gusenya ese waruzi yuko abo mubona baba bakwiye gusenya uzika badasenya bajya bagenda bakasubirana bakagenda bagasubirana hari uwo nzu imaze gusenya inshuro zenga 20 ngese nasenya izo nshuro nzarugumamo nsotse ubwo byaba byaranze imingumi n'imigeri ni buri munsi ariko mu minsi ino oya bungabo bari gukina byageze aho umugore akurugwa hano Nairobi ajya hehe Busia yarangiye yagarutse icyo nta kintu turi kuvuga nizango zangaruka bikaza bigahurana na ya telefone urugo ni imikino babamo iyo ni imikino none ni imikino bose barwanye uyu munsi conclusion ya telefone buri muntu amenye uko akoresha telefone nta kindi kintu kibitera ni telefone buri muntu akoresha telefone kigomba gukora amenye uko ayikoresha mambo dusoze buri muntu wese avuga recommandation ye oya ndagira ngo dusoze twese duhurije hamwe duhurize hamwe buri muntu wese akontorora telefone ye buri muntu wese uretse mbere yuko uyikontorora dushaka tuganire tukumvisha uburyo ki bikwiye ko telefone ikwiye gusangirwa ntabwo wabyumva niba iriyo gusangirwa buri muntu ari kugura telefone kandi gukoresha za telefone reka nje nifuka mu gihe wese ugiye reka njye urugero reka tuje ku ikote yanjye njyewe urugero naguha
ndi umuntu ugira amakenga cyane none niba usanga mu ibintu cyane cyane bya media ibintu nk'ibi bituma ugenda ugira utundi tuntu ujanja kumenya uko protecting ibintu byawe bimwe na bimwe telefone njya kamwanya nyiguhaye urakuramo password ya mbere nujya kuri WhatsApp ukure mwindi kugira ngo uzagire uzabona umugore wanjye bizagusaba ko nubundi ukura mwindi kugira ngo wowe nguye telefone nyina kuri muri password uzayibonaho nimero y'umugore iri biragusaba bado password kugira ngo uzabone nimero y'umuntu urumva icyo cyazantu kiri wowe ni bande reka tugendane ariko mu sayidi yanjye uyu turabana sibyo nimba nkoresha fingerprint ni urugero nshaka kwita ngo rwa hafi abya account bank kila kitu kugira ngo ubigireho ubibone ni fingerprint izi telefone rebe zisetinzemo ama fingerprint ya buri muntu harimo fingerprint ebyiri nimba ndi bize hari ibintu akeneye kugira ngo bite bikorwa fingerprint bose bashyira mu rutoki uri kubyumva jewe iyo ndi igihe umugoranye nubwo tutari kumwe hano iyo hari niwe mbwira ati telefone uzimenye uhamagara witabe uwo wandika usubize nayo mahame ari mu rugo rwanjye hano ngende kugura urugero ruriho hano ku mashini funguye urinjira muri WhatsApp right to control ikirere cya telefone ye kandi nta munsi numwe ndi irimo hano sinjya ndeba ngo ninde wanditse buretse sinjye cyo urugero kandi ayifite si turi kumwe ari nako sibyo turi kugendana ariko umva nyine niki imbere yuko icyo kintu kiba hari ikintu mubanza mukarira muri mwubatse turagendana hari ikintu murema ubu abagabo bo hanze bafite ubujanja buriho mwino minsi abagabo bo hanze ni bundi mu mvuga sintinya kubivuga akabwira mushuti we ngo genda wisharinga telefone y'umugore ujye umaraporo hari uherutse gukora ikosa abwira umugabo ngo agende yisharinge ashyiremo na kamera mu nzu mu buryo umugore atafa gukeka barabikora birangira wa mugabo ari usambanya umugore we uyamaneko birangira muteye n'inda turi kugendana ndagira ngo wumve ibi bintu ibyiza byabyo n'ibibi byabyo nimba uremye ikintu ukakirema ukagisigasira ukakivomera nko kuvomera ururabyo turi kugendana ni ukuri kw'Imana ntabwo banzagira bwo kuvanga be mwenye napiga shika umugore wanjye banje kujya atinya amatelefone ndamubwira ngo no ikipigiwa chukua message jibu buri kintu cyose menye ibi byose kuko ni ingenzi birakenewe nimba ntivuze ngo uyu fingerprint yiwirimo muheza telefone ikimenyetso cyashami biravamo yinjira WhatsApp arashyiramo biravamo ahantu hose biravamo kubera iki turi mu rwango kucyuremye satani mu nzu kucyuremye ubwicanyi aho niho havamo kwiyahura niho havamo kuroga niho havamo kuvuga ngo amenye iki kintu kamwica adasohotse hanze adasubiza abantu rimwe nkamubwira ati se none wasubije umuntu sinibwe kurya umuntu ambaza bakora badusobanuriye neza aho turagendanya turi kumwe njya ku giti cyane n'urugo rwanjye rwubatse ashobora kunsubiriza abantu nanjye nabasubiza ariko njye ntabwo mbyitayeho suko wenda hari icyo nkeka ngo ntazahura n'ikibombe kikanturikana nkiyahura nk'uko wari ubivuze nubatse niyubatse ko ndamwizera nawe aranyizera arasubiza abantu iba ari free yabyo kubisubiza njyewe rero ntacyo bintwaye iyo n'icyizere niko yubatse niko nubatse
sasa iyo systeme y'uburyo ki rero iyo myubakire yacu ihagaze rero usanga niyo dukwiye kubaka gusangiza n'abandi ntabwo dukwiye kuvuga ngo umugore protectinga wireba ngo wireba oya ntabwo twamubwira ntabwo mwatwumvishije twavuze gutyo umugore ntagiye gukora kuri telefone atagomba gukora kuri telefone kuko hari ikibi umugore ntagiye gukora kuri telefone umugabo ngati ngumva ngo naragukoresha ngo urabyumva icyo kintu tukirwanye tubyamagane ahubwo n'ibintu ashoboka Imana izadushoboye dukora live rimwe mu cyumweru tugerageza kubyumva ibyo nari ngiye kuvuga abana bavandimwe ni ukuri n'umuntu babwiye amakuru ntuzajye gukora research mana yanjye tumugabo aciye aha wiruke hoya reka ndakubujije niba ukeneye inkweto udakeneye kubaka ugahita ufata indi nawe ukamukorera ako niba ukeneye kubaka bavuze ngo aciye aha reka wikwegura ibintu reka urashika umenye wenda n'ibindi kandi baravuze ngo aciye uvuga ati nuko aragiye akakugaruka amahoro sibyo ariko hari igihe ushobora kugerayo ugasanga hari ibindi byinshi ni ukuri ntibakubwira ngo he reka aragaruka ariko kandi ni ukuri reka kugenda waretse hari umugabo n'umugore bapfuye message ya nijoro baryamye Safaricom ibohereza message ibohereje message umugore ati zana twebwe umuntu ukohereje saa 8 z'ijoro message umugabo nawe kutizera ati ntayo uri gukorera nawe ntazi ngo ni ibiki bishyura nawe ntazi ngo ni ibiki bishyura gusa yumvishe message irasona umugore ati tijuru riramanutse umuntu ukohereje saa 8 z'ijoro ninde iri ni diaspora ni people ni diaspora wabo rakeye turajya ati ndareba iyo message umugabo nawe kutizera ati ntayo reba ati ndayireba ati ntayo reba barasha amatanye kuri mani imanuka yeze urumva barakubitanye intambara birabaye ibaye abaturage bari gukiza ati dupfuye message ati tukayireba n'abaturage bandi iyo message igaragara barebye basanga ya Safaricom kera kandi avuga ntazabavuze ngo ko Safaricom kuyereka umuntu kera ari kintu ariko n'umugore kuya cyari gisanzwe gihari nibyo navuze ntabwo upfa kureba urwo rugo rwubakitse nk'icupa rya soda ry'ikirahuri ni ikibazo yurakuye gato bapfuye iki message Safaricom ivuga ngo bando zanyu zashize bakiriya ipemba ari guseje ikigiye ni ikibazo ushobora gukanda 3 4 5 ukagura indi pro indi bandos ariko nk'uko umugabo ubundi iyo umugore agiye gushaka amakuru muri telefone aba arimo ashaka ibimenyetso no gutandukanya n'umugabo nawe yari kubihisha so urugo ntabwo rukwiriye kubakirwa ku bwoba ntibubakire ku rukundo bajya ubundi umugore n'umugabo nibo bagakwiriye kuba inshuti ubundi nta n'amabanga y'umugabo umugore atagakwiriye kumenya kuki tutayamenya nyine ni umujanje nyine kera urwo rugo rwakubatse nabi hadira umugabo ashobora gukina umugore adakwiriye kuba yize niba ngwisha rero hari ibintu byinshi bari kugwisha erega nta kinyuma cy'ikinege kibaho nta kinyuma cy'ikinege kizagerekezwa kiba gisaba bodyguard gutya gutya hariya fani kuko already wagize telefone muri telefone harimo ibindi sibyo kuko niba ugiye gukora icyaha ntabwo ugikora ari ikinege reka sasa mbere yuko dusoza ko mwirukanka hari ahandi tutaravura hari tutarashyira amatibabu twari turi ku isayidi y'abantu bakomeje kwigira amabanga ariko bagomba kubireka kuko nta mumaro twasanze ari ibintu biva mu rupfu nta kindi bigatuma umuntu arwara umutima ku busa hari ubundi burwayi buhari bado ni telefone ariko ndavuga telefone igana n'abagore sishasha kandi umugore we yabikoze abagore nagira ngo tugaruke kuri sije ipusi yagiye nigaro byibuze abagase ko baragenda bakanagaruka tugaruke ariko umugore wagiye cy'abagore mama bandi abagabo bakora ibyaha umugabo akiri umugabo umugore inyuma abagabo baremeye mu irari
ariko umugore waciye umugabo inyuma aba yakunze uriya mugabo ashobora no kurya ntabwo ari irari kandi ugukunda ejo ntanamwibuka ahubwo nsanze ari niyo mabandi gakuruta noneho ahubwo abagore nibo bagira irari nta mugore ugira irari noneho umugore ntabwo agira irari aho turi byumvikana ibintu uvuga by'ibintu by'umuntu byagenze apana ari iby'umuntu ariko abagore nibo bantu bagenda gukora icyaha cy'ubusambanyi nta rukundo rwakiba ku isi bakurikiye aho uzombwire te ntabyo nafashe bagiye Dubai abaguriye amamodoka abaguriye ama-iPhone bagize gute iPhone bavuze ka chips ka 50 bo ariko hari n'igihe umugore agenda hari ibyo yabuze ku mugabo reka mbivuge ibyo bintu umugabo kuva mumaranye imyaka iriya yose mwese mumaze muri kudukurikira umugabo akenshi ahubwo abagore irari ryacu si ukubona umugabo ngo umvura mukunze ngo ntibinababona gutya oya abagore umva irari bagira amagambo meza umugabo ntajya avuga neza amagambo meza abagore bose barabizi bigatuma agenda umugore ashobora kugira ubukene akihangana ntagende iyo ni ikiganiro cyacu kwacu niyo mpamvu yakize noneho rero reka tubigire gutyo turahari reka tubikurikirane reka dusoze iki kiganiro ariko mu by'ukuri nanjye natanga conclusion cya message hano comments abantu yego noneho uretse reka dusoze ariko mbere yuko dusoza bagore bagabo ntabwo bari ngombwa mu mutwumvire sina ngombwa ngo mwumve ibyo twavuze umuntu agira uko avurwa na muganga agakira ntabwo ariko turi beza kurusha abandi ariko dukizwe twite ku ngo zacu ku bana bacu kandi tumenye ko umudamu ni umwamikazi wo kwitabwaho ukamenya ko ameze neza vuga ngo umudamu n'indabo iyo ururabo rutavomerewe ruruma kandi iyo rwumye se rwaba rukiri rwiza kandi nubwo amazi yabura ugomba kumenya aho ava kugira ngo uvomere iyo niyo nama yanjye ntanze undi watanga igitekerezo akivuga buri muntu wese utange rekomandasiyo nanjye rekomandasiyo yanjye ni imwe urugo ntirwiriye kubakirwa ku mwuka w'ubwoba ngo nikora hariya hariho mine mine nanjye yaravuze uriya visi perezida wa Kenya ngo yateze imitego ngo muri state house urugo ntirutegwamo imitego ngo nunyura hariya ngo iraguhukana urugo rukwiriye kubakira ku mahoro no ku kwizerana no ku rukundo amen ukuntu njye mbyumva conclusion yanjye twihangane buriya niyo ntwari ikomeye mu rugo numvise gutya byagenze gutya ugahita wihuta umutima wawe ubanza utuze wihangane uvuge neza ndabizi neza uzakira niba ari igisebe ufite n'uwo mwubakanye azakira twihangane kuko isi igeze kure we nyumva ko zifite ibibazo nubwo hari ibibi ariko hari n'ibyiza biba mu ngo nubwo nyine ikibazo rero cyabaye ni uko ibi birihuta nta muntu ni bake bashobora kuza kuri social media avuge ngo njye n'umugabo wanjye tubanye neza tumeranye neza arareba muri telefone ni ukuri abo bantu barihishe nabo bazazi kuki dukomeze kumva abantu babi amabandi niyo ari kuza nibyo biri gutera abantu batarashaka ihahamuka sigaye bikoza ku muntu ngo kubaka ko runo zirarazira saki stress ko ni nuna umwana igiye gushaka ngo kwihutire vuba gushaka babibye mu bwoba abantu kandi projet y'Imana ari ibintu byiza kubaka n'abantu beza bafite ingo nziza muboneke mubwire abantu bagira n'ukuri icyo cyo tucyumvikaneho n'ingo nziza zirari ikibazo cyabaye ni uko ibintu biri mu gukemukira kuri social media ni uko nta kintu yagufasha
usibye kubuse nta kintu ahubwo dukora turacukumbura uyu muntu wavuze ibintu uwuhe avuka kwande yakuze gute ugasanga hari n'ibintu byawe bya kera bizutse kubera iki yego ntabwo ibintu byose ari kuri social media ibintu bigomba kuba nimba kuko mbonye iki kintu cyo kibomba umugani wabona muri telefone mubazi Shakuna ikintu nabonye unarire umunige urebe ikintu cyose mwakora ariko muri mwenyine nibyanga simufite arabafite wenda ba marene babo ababyeyi babo hari n'abafite abantu bari inshuti b'abantu bakuru baba no mu macaca abafite abapasiteri babo bizeye buri muntu wese akagombye kugira umuntu yizera avuga ati se ko byanze byatunani tubwire uyu muntu azabahonye bigere mu miryango kuko ntabwo ikintu cyose cyaza gukemura social media yose ndabujije pe ibintu by'abantu by'ingo muri social media ko ntibizasibiyamo mushobora gukora icyo kintu kigakorwa ejo n'ejo undi umwana bazakimwibutsa tugane mama wawe bagiye gukora ubukwe ngo mama yigeze kuvugaho cya papa wawe ukamimagine wowe uzubaka mama wawe ntubona cyangwa mukora umwana w'abantu video ya nyoko bizasiyo namwe n'ibintu muri kone bigeze bicaho bishobora kuba ari ibya kera hari umuntu uzi ibyabayeho yasohoye ngo video ngo kera arashakana n'umugore baranabyara sinzi umuntu arayizana umugabo kuri kw'Imana ni ibya kera bishatse kuvuga iki ibi bintu by'iyi telefone rero n'ibintu byo kuri social media ntibisibamo murajye muri menge n'ubuhamya mutanga ari gushobora gukomeretsa abantu mureke babujije kamera mujye muza mufite ibintu byiza hanyuma telefone yo ni nziza nta kibazo ifite ahubwo ababishiramo nibo bafite ibibazo naho telefone y'abandi irera jya yihutisha ubutumwa abantu bayikoreraho akazi bagahembwa amafaranga menshi social media abantu bari guhembwa nk'izi zanyu muri kwinjiza ni akazi ntabwo ibintu rero bikamira umuntu ntabwo wakagombye gutera ibuye cyangwa kwica inka gukamira nimba social media harabikamira muyiproteje muyimerere neza cyane barabigiraho social media tuyikoreshe neza bambukwisha ingo zigume mu rugo ibijya mu muryango bijya mu gipasiteri ibinaniranye mu bisengere ibinanirana ntabwo kuri social media ntacyo tuzagufasha usibye kuvuga gusa no kuducanganyikisha gusa ukirirwa umuntu ubwenge bwavuye ku murongo kubera ibibazo by'undi muntu cyane abikubwiye ni ukuri buri muntu agumana ibibazo bye abibwira uwo agomba kubibwira buri muntu agumana ibye uramusubiza umuvandimwe rero kompiza ari kuzana ngo social media ngo bayireke bayigire gute hari umuntu utanga ubuhamya kuri social media nabuze bwiza butakwagera bwaba atari bwiza ariko kera ngiye muto nabyaye mfite imyaka 16 byageze gutya na gutya ubu ngubu mumbona ndi umumama byageze gutya na gutya nibyo navuze none se bukwereka bakavuga ngo se ngo mama ngo yarabyaye ari mutoya amaherezo byageze neza ariko hari umuntu uza akavuga ikintu cyo gutukana tureke gutukana nibyo navuze ubuhamya bwiza bwubaka simbwemera se ariko hari umuntu uvuga ikintu unajyanye n'abagore ibyo bintu byagenze gutya niyo wakizwa ariko cya kintu tubwiye mfite TikTok yanjye izikurikirwa cyane hari umuntu wampamagaye abigwamagana arambwira njyewe ni umukobwa nagiye nkora ibiganiro ku macano y'abandi yo kuvuga ibigambo by'ubushizi bw'isoni ndi mutoya ntanatekereza n'ibintu byo gushaka atari ku ibyo bintu bimaze kunicira amakwe agera kuri 5 nkundana n'umuhungu twagera sinzi umuntu uri mubwira kabona kubitiye link atabyuzi wowe abazimu ati none nagiye kuri abo bantu banyiri ibyo biganiro kuko baba bakoreye ikiganiro hano ngo babisibe n'amafaranga baranze ati none mukozi w'Imana nakora iki nanjye nabuze icyo nakora bazuye ko ikintu uri gukora ubu nyine kiragutse zikibuka oya akabagira umuntu numva akabona umuntu hari ikintu ushaka kuvuga kuri media tikizasibamo nubwo bwaba ari ubuhamya bw'ukuri ariko ubwo buhamya ushaka kuzishyira abana bawe ubuzima none se ushobora kuba uyu munsi uri umurozi ugiye kuri kamera ubona ari umurozi niba uzaba urishatse wa mwana wawe yuko ari umurozi warabiretse none ubwo buhamya wabivuga yarabiretse ngo namaguru umuzi
Ugiye nta kibazo. ntabwo ni uburozi bakatubwira n'ibibi by'uburozi nuko atari abana be Icyo gihe tukubona nk'umurozi. bizagiraho ingaruka Yego. Yego. yego mwabuja Conclusion. tuguhaye ijambo Okay. Ibintu byose mwabivuze kandi mwavuze neza abumva barumva abatumva nyine ibyo ntibibareba ubwo nyine ngo harya ngo ngugire urugo rwe bamutiza iki gusenya urwe bamutiza umuhoro njyewe icyo nababwira ni ukwihanganirana no gukundana nta kindi N'Imana mu rugo. Ibindi bimera neza cyane mu bukene cyangwa mu bukire biba bari sawa guys comment zanyu zirakenewe kandi turazikeneye ku bwinshi nibyo mudusaba nifuza ko twabakorera tuzabibakorera nimwifuza ko tubagarura barahari kandi tujye kuyatubazanira inkuru zigiye zitandukanye mwumvishe ko ari abantu bavuga ibintu byiza bishimishije mwumvishe ko bafite amagambo aryoshye nk'isukari kandi akeka ko iyo sukari muzamuyirunga mu cyayi mwumve ko kiryoshye guys mwakoze kubana natwe mukore subscribe mukore share nta yindi yari Papa Plus TV na Muyoboke TV ciao ciao ciao